imyaka isaga 930 irashize turi mu gihugu cyitwa Urwanda. Urwanda rwiza kandi rweza rutuwe n'abanyarwanda basaga miliyoni 12 bibumbiye mu miryango isaga gato miliyoni 2,813 na 476 ugiye ubara umuryango kuwundi. Yabage nawe twifuza yuko umuryango wacu wamera neza, ukagira ubutunzi, ukagira umutekano, abana bacu bagahora bishimye, bagateta, bagaseka gutyo gutyo. Nyamara nubwo bimeze gutya, muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda hari imiryango isaga 15,593 yarigizwe n'abagabo, abagore n'abana babo basaga 68,871 yishwe iranazima burundu. Nyamara nayo yari ifite inzozi zo kubaho neza no kuzaraga abana babo ibyiza. Ahenshi ni interahamwe zajyaga kwica abantu, niyo mpamvu Jenoside ari icyaha kidasanzwe cy'indengakamere. Baravuga ngo babice ntihazasigaye n'ubara inkuru, niho n'impinja barazicaga, hari n'inda bagiye bavanamo bakazica kubera ko abantu ari Abatutsi gusa. Kutibuka rero imiryango yazimye byaba ari uguha icyuho babandi babazimije. Kuvuga rero ngo ntibazazime twararokotse, twe twagize amahirwe yo kurokoka, twumva ari inshingano y'ikirenga yo guhora twibuka abo ngabo, hato babandi bavuga ngo ntihazagire usigara wo kubara inkuru, byibuze twebwe tuzajya dushaka ayo makuru tubara inkuru y'iriya miryango yazimye. Jereje rero yahisemo ku buryo bw'umwihariko, bitavuze ko nta bindi bikorwa ikora, ariko mu bikorwa byinshi ikora muri gahunda zo kubaka umuryango nyarwanda, muri gahunda zo kwibuka, yahisemo kwibuka iyo miryango yazimye. Kuko itabikora hari wenda nk'abantu bagira icyo bapfana n'iyo miryango yazimye, batari no kumenya aho baguye, batari no kumenya abari bo. Igikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye JRG yatangiye ni igikorwa gikomeye. Icya mbere ni ukugaragariza ubumuntu, agaciro, icyubahiro iyo miryango yazimye ikwiye. Kuko imiryango yazimye ntabwo igifite nyine umuntu wayo wa hafi wo kubibuka, wo kubazirikana. Kuba rero umuryango JRG waragize icyo gitekerezo kandi kikaba kimaze gushinga imizi, ni indangagaciro ikomeye cyane yo kugira ngo abo Batutsi batazima. Mbere gato yuko dufata umwanya tugatuza tukibuka imiryango mu ndangagaciro n'imigambi myiza bari bafite, nyemerera nkwibutsa yuko bishwe n'abo basangiye, bashyingiranye, basenganaga, banataramanye, bigishirije abana babo n'abo bakamiye. Ariko ikibabaje cyane nuko barenze bagacura umugambi wo kubarimbura, umugambi wo kubazimya burundu. Baranabivugaga muri za mitingi za politike, bakabyandika ko bifuza ko mu mateka y'u Rwanda abantu bazajya bibaza uko Umututsi yasaga bakabibura. Kenshi dukunze kubirebera hagati ya 1994, ariko kugira ngo wumve neza Jenoside yakorewe Abatutsi ni ngombwa kujya mu mateka ya kera, kuko niho dusanga ingengabitekerezo y'urwango yatangiye kubibwa muri 59. Ariko nk'amagambo yose yakoreshejwe ivuga gutsemba Abatutsi, ayo Kayibanda yarayavugaga muri 64, imperuka y'Abatutsi Kayibanda yarivuze muri 63. Nta jambo rero rishya ryaje, ahubwo iyo ngengabitekerezo yigishijwe kuva ku bwa Gitera 59, Kayibanda akayikomeza 63 kugeza 73, Habyarimana aje akayishyiraho no muri politiki, yaba iy'uburezi, iy'imibereho, iy'imitegekere y'igihugu. Ibyo byose byatumye gahunda yo gutsemba Abatutsi ishoboka. Hose rero hari hatuwe n'imyifura, ariko ba Jenoside yarabatwaye bose ntawe ukiriho. Ureba Nyagasamba hose ureba, aha hose hari imiryango y'Abatutsi. Kumanuka ukagenda ku muhanda urepfuriye hafi n'igishanga, aha hose ureba. Ubwo rero Jenoside yaraje nyine baraza barabica barabarandura, ku buryo hari ingo zazimye burundu zo hano muri aha ngaha muri uyu mudugudu wa Nyagasamba. Arizo nibuka rero hari urugo rwa Karegeya Felesiyane n'umuryango we w'abantu bari bageze ku bantu 9, kuko abana bari barindwi n'abari n'umugore. Hari umuryango wa Bizura Tanazi n'abana be 5 n'umugore we.
iyo ni muryango wavuyeho hari muryango wa munyangabe n'umugore witwa Gasarafina wavuyeho urashira neza burundu angaha umuryango wabo bari abantu barindwi hari hatuye umugabo yitwaga Bagambike Emmanuel umudamu we Nyabami urabona ko ahangaha ni inzu nini turi gikuta yarazaga ahangaha nitongo rikagera hariya inzu nini ikagera hariya noneho rero dore inzu nini ahantu yari iciriye ni hano urabona n'igikuta ko kigaragara ngo iyi fondasiyo ni umuntu wavukaga mu rugo rw'abakristo se yari umupasiteri umudamu we bari babanye neza n'abana babo bari bafite uburere bafite ikinyabupfura bakunda abantu utwara nibuka ni tubiri ariko hari abana bane hari abakobwa batatu ba Mariya hari n'undi muhungu wa kane wa Bagambiki ese urumva ko ari aba Mariya niyo yarabareraga barabanaga noneho rero ubwo hari Dudu hari na Gatarina niwe nibuka ubu ntabwo nkibuka izina rye nako gaho ngo ntabwo nzi izina rye sinkibuka karahabaga nawe no kwa munyarubuga mama no kwa munyarubuga mana we na Teresa we na n'umwana n'umwe wasigaye hari umuturanyi witwacu witwaga Rwarinda Rafael iyo nzu ye yarazimye agasozi mubona rero kuva hano kugera hepfiri ya muri kiriya kibaya cyose ndetse usubiye kuri kaburimbo hari hatuye Abatutsi usibye Abahutu babiri bari babatuye hagati uwitwa turi ku nkiko uwitwa Mpunyira indi miryango yose yari y'Abatutsi bagera imiryango igera kuri 20 muri iyo miryango irenga 20 irenga irarenga cyane kuko imiryango yazimye imiryango 19 umugabo wari utuye aha yitwaga Senzi Nkayo Andrea umugore we yitwaga Mukakagumya Nyensi bari bafite abana bane umwana wa mbere yitwaga Musabyimana Augusta uwa kabiri yitwaga Uwimbabazi yari atarabatizwa uwa gatatu yitwaga Mutuye Mungu Solange uwa kane yari umuhungu yitwaga Uwamungu Jonas iyi ngiyi ni inzu aha ngaha ni mu nzu bari abantu b'inyangamugayo bari abahinzi bakagira n'ibiryo byinshi bagiraga abantu baza mu rugo iwabo sinzi nk'aho yaguye Nyarubuye kuri ruya musozi wa Nyarubuye ariko ntabwo yaguye mu kiliziya umuryango wamuhaye mu ngatanazi yari afite abana bane we nawe n'umugore abo barazimye twegambarewe nari n'imiryango ye ivanga umugore n'abana be bashyinguye ahangaha twavuga Gakwandira Hurenti umugore n'abana be nabo bashyinguye aha kabiri Gikanitiyusi n'umudamu we Saverina n'abana be bose bari ahangaha umuryango wa Rwizango Gasiderasi n'umugore n'abana batanu umuryango wa Rukabante n'umugore n'abana batanu umuryango wa Ntirenganya Jeannepo n'abana umunani umuryango wa Shima Yesu mu batanuka n'umugore n'abana batandatu n'indi miryango myinshi ntabasha kumenya bose bashyinguye ahangaha umuryango JRG utegura igikorwa cyo kwibuka ku buryo bw'umwihariko imiryango y'Abatutsi yishwe ikazima burundu bakora ibishoboka byose kugira ngo imiryango ikomeze ibeho muri jyewe no muri wowe kandi urugendo rwo kubibuka no kubahesha agaciro ruzakomeza iteka ryose mu buryo bwose iyo abawe batagihari uhora ubabeshaho uvuga amazina uvuga uko bariho uvuga icyo bakundaga uvuga icyo ubibukiraho buryo uba wababeshejeho icyo gihe baba batarazimye uwateguye Jenoside yakorewe Abatutsi n'uwayikoze bakwishima abantu baramutse batibutse so ni ngombwa ko n'imiryango ya yazimye ikwiriye kwibukwa kugira ngo wa wundi wari ufite umugambi wo kurimbura burundu
atumva ko yageze kucyo kucyo yashakaga. Tugiye gufata imiryango ijana tuzayihe indi miryango ijana. Imiryango ariko ni imiryango muze no organization. Abantu basanzwe bategura ibikorwa byo kwibuka. Tugiye kubegera tubiganire dufatanye kuzirikana iyo miryango ijana yazimye nk'ikimenyetso cy'uko Jenoside yakorewe Abatutsi yamaze iminsi ijana. Ariko noneho n'izo roho n'iyo miryango ijana dukora urunana rwo kwibuka. Leta yatangiye gahunda yo gushyiraho inzibutso yo kuzihuza kugira ngo hajyeho inzibutso zujuje ibikenewe, nko kuvuga kuba ziri ahantu hagari hashobora kujya ubusitani, hagashyirwa amateka, hari umwanya wo kwibukira, yewe hakaba hari najyaho n'uburyo bwo kugira ngo habe aho hantu hagari higishirizwa amateka mu buryo burambye. Ni ngombwa rero yuko n'igice kirebana n'imiryango yazimye kigira umwanya ku nzibutso, zaba inzibutso zo mu turere n'inzibutso zo kubera w'igihugu, noneho ku buryo abazisura mu bihe bizaza bazajya bakomeza kumenya ayo mateka mu gihe n'abayabayemo batagihari. Icyo ngira ngo uhubwo mbasabe na recommandation, ntekereza yuko buriya base de donnees ni ubukire, niko nabyita ni ubukire ku mateka, ubukire ku mateka, kuko umuntu wese ashobora kuza akamenya famiye yashize kandi yari bene wabo, akifuza kuba yabandikaho nk'igitabo nk'urugero, akifuza kubakoraho film documentaire n'urugero. So urumva rero gukora ariya base de donnees rwose ku mateka ni ikintu cyiza cyane. Abakuru murabizi ndetse n'abato murabyiga mu mateka ko mu minsi ijana gusa Abatutsi barenga miliyoni imwe bishwe ndetse n'imiryango isaga ibihumbi 15 ikazima burundu. Nyamara ariko ntabafira gushira, ingabo zahoze ari za FPR Inkotanyi zabohoye u Rwanda ndetse zigahagarika iyi Jenoside, zirangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Inkotanyi ni ubuzima, mwarakoze Inkotanyi. Iyo twibuka iteka imiryango yazimye tuzirikana cyane twego barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, yuko iyo hatabaho gutabara kw'Inkotanyi twari kuzima. Ntawari kurokoka, imiryango yose yari kuzima y'Inkotanyi zidahagarika Jenoside. Imiryango yose yari kuzima byanga bikunze yabitwaga Abatutsi. Turashima abari ingabo za FPR Inkotanyi, baba ari abakiriho, hari abamugariye ku rugamba tuzirikana kandi twumva ko ari ab'agaciro, ndetse n'abaguye ku rugamba rwo guhagarika Jenoside. Bose twebwe abarokotse Jenoside by'umwihariko abanyamuryango bajeje turashima, tunabizeza yuko tuzakomeza gutanga umusanzu ukwiye mu kubaka u Rwanda ruzira Jenoside. Babyeyi namwe rungano mwishwe n'abategura inkuru nziza, rwa Rwanda mwasize rucuze imiborogo ubu rwongeye kurambagirwamo n'inyambo, rwa Rwanda rw'abanyarwanda mwifuzaga kuzaraga abana banyu Inkotanyi zararutugaruriye. Ya nkera na bya bitaramo byaberaga mu mbuga iwanyu twemeje kuzabikomeza. Wa muco mwiza w'ubupfura no gukunda u Rwanda twabikomeyeho. Kurokoka kwacu no kubaho kw'abanyarwanda byaduhaye inshingano zo kubaho kwanyu. Twateruye ikivi cyacu tugikomezanya n'icyanyu, kandi ikiruta byose nuko roho zanyu zituye mu mitima yacu. Niba rero tugomba kubaberaho dukunda igihugu, kuko nabo bakundaga igihugu, iyo bataza gushyira igihugu cyacu kiba kigeze kure. Dukunda igihugu nibyo bakundaga, abikunze niko kuntu bamaze Abatutsi bose, iyo wikunze umara abandi. So tureke kwikunda, dukunda igihugu cyacu. Twumva yuko bariya abazimye iriya miryango yazimye, twebwe abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi n'abandi bafite umutima wa kimuntu, tubafitiye umwenda wo guhora tubibuka iteka ryose. Ntukazime, nararokotse. Ntimuzazima, twararokotse. Ubwo ndiho, muriho. Muriho muri njye kandi muzahoraho.